Neza, tugiye kurebera hamwe niba telefoni zacu zitagenzurwa n'abandi bantu tutabizi. Kugira ngo tubimenye nuko twinjira muri phone call, hanyuma tukandika *#21#, tukemeza kuri simukadi dushaka. Ngiye kwemeza kuri simukadi ya mbere. Urabona barambwiye ngo hari umuntu unyumviriza kuri telefone yanjye mu gihe ntari kuri rezo. Kuri iyi nimero banyeretse ya 0739207692. Ni ukuvuga ngo ubu tumaze kumenya ko hari umuntu utwumviriza, dushobora nanone kubikuraho dukanda #21#, tukemeza kuri ya simukadi twasanze batwumviriza. Urabona barambwiye ngo call forwarding unconditional service has been disabled. Ni ukuvuga ngo wa muntu wanyumvirizaga namuborotse, ntazongera kunyumviriza. Kugira ngo tumenye ko byavuyeho, turongera dushyiremo ya kode twashyizemo bwa mbere, twemeze kuri ya simukadi. Urabona ko noneho nta muntu unyumviriza kuri simukadi yanjye. Murakoze gukurikira iyi videwo, ubutaha tuzarebera hamwe uko wahagarika abantu baguhamagara mu gihe uri mu kazi kandi wowe ukaguma ku murongo. Usabwa no gukanda subscribe no gukanda ku nzogera ndetse na like, ukongeraho comment ubaye ufite ikindi gitekerezo, ubaye ufite izindi mbogamizi nabwo twagufasha. Ciao ciao, ni Vision TV.